gendaho turatsinze 250 nukuri ndabemeye. There is a history found in the Bible which there are
Verily, I say unto you, whosoever shall not receive the kingdom of God as a little child, he shall not enter therein. Praise the Lord. Amen. And took them in his arms, and put his hands upon them, and blessed them. Little children are like angels. Don't mistreat them, don't make them angry, treat them well, and take care of them. Praise the Lord. Amen. In Rwanda culture, they say that treat each and every child like yours. Amen. May God bless you. Let's pray. God, Father, we thank you for everything you have done for us. Bless everybody here. In Jesus' name, amen. Have a nice day. Thank you. Thank you so much. Okay. Hanyuma amashyi agererwa ku ntoki cyangwa ku biganza ntabwo yabaranga muri imfura muri intore ndabemera rwose hanyuma bagisubira mu byimba byabo munyemerere nyakubahwa muyobozi w'ishuri ryacu rya Blue Sky munyemerere ukikuruke mu byimbo kuri uyu mwanya muze mudutangire ikazi murakoze cyane wa perezida w'ababyeyi muri Blue Sky nakubaha umunyamabanga wa komite y'ababyeyi nakubaha divayisi komite y'ababyeyi banyakubaha ababyeyi barezi bana tubana hano abashuje mugira amahoro mpagurukijwe no gutanga ikaze kuri buri muntu wese wageze aha ngaha mu rugo iwacu muri Blue Sky tubifurije amahoro y'Imana hano ni mu rugo ni ahantu umuntu aba umunsi ku munsi nimutangazwe n'uko turi buhavuge ngo ni mu rugo koko abashyitsi inshuti abaturanyi b'ikigo cya Blue Sky mwese mwiyumvemo ikaze nifuje gutanga ikaze mu byiciro mu nkundire sindi bahagurutse mu cyubahiro cyanyu babyeyi ariko umuntu uri bwiyumve ashyira ikiganza hejuru natwe turajya tumwakiriza amashyi twakiriye ababyeyi barerera muri nasari wa incuke mu mwaka wa mbere mudufashe mushyire ikiganza hejuru tubakire n'amashyi turabakiriye murakoze cyane twakiriye kandi ababyeyi barerera umwaka wa kabiri w'incuke anabe mwese muzamure murakoze cyane twakiriye ababyeyi barerera mu mwaka wa gatatu w'incuke cyane cyane ari nabo baduteranirije hano kuko bashoje icyiciro cyabo mudukundire mushyire ibiganza hejuru tubakire murakoze cyane baraniganje ababyeyi barerera hano mu mwaka wa gatatu A na B murakoze tugeze mu mwaka wa kane A na B murakoze cyane tugeze mu mwaka wa gatanu ababyeyi batwiyereke imfura izi ni imfura z'ikigo zatangiriye hano muri 2017 namwe turabakiriye ababyeyi bamaze gukura babaye inkumi n'abasore njya ntangara cyane njyewe ubazi kuko natangiranye nabo ari utwana duto cyane nduheka
ariko barakuze cyane turabishimira Imana. Twakiriye rero ababyeyi bashyashya mu mwaka wa 2024-2025 ko nabo twatangiye kubakira. Hari aba babaye bageze hano batwiyerekana bo tukabakira, harimo abageze aha ngaha ntabwo barahagera. Murakoze cyane, turabakiriye. Batangiye kubakira ku itariki 20 z'ukwezi kwa gatandatu. Tuzakomeza kugeza umubare twiyemeje ushyitse. Ntabwo tubizi ngo uzashyika ryari, ushobora gushyika mu kwezi kwa kane cyangwa kwa munani tugahagarika. Turabakiriye rero. Abarimu bari mu mirimo itandukanye ndetse na protokole badufashije muragenda mubabona, ariko aho bari reka bazamura ibiganza hejuru cyane tubakire nabo. Nyakubahwa Chairperson wa RPF Inkotanyi mu murenge wacu wa Rugarika, hano tubana n'abarimu ndetse n'abafasha b'abarimu, abakozi bose muri rusange, abakozi 27. Rero muraza kubabona mu byiciro bitandukanye, bari mu mirimo itandukanye, ariko muraza kubibwira ni intore cyane, baramenyekana ahantu bari. Nakiriye rero abana banjye tubana umunsi ku munsi, ntabwo ndibubabwira ngo bashyire ibiganza hejuru kuko baragaragara, sibyo? Mureke tubakirize amashyi menshi n'impundu ababyeyi. Iyo ngeze ku mwana mutindaho cyane, kuko nibo batumye twitwa ababyeyi. Niyo mpamvu mbatindaho barananangaza iyo mbabonye. Niyo mpamvu aya mashyi n'impundu ari byabo muri aka kanya. Rero umuntu wese wageze aha ngaha mu kigo tumuha ikaze, yiyumvemo ikaze. Murakoze cyane.
kuyibyiza nyarwanda yawugize icyo ngo umuco nawo awutoza abana yigisha niwo bagiye kubereka ok on va débuter avec la danse traditionnelle
Papa and Sonny, come go to fetch your time to clean at home. Dear friends, do you see how the sons of Peter, they are working hard? Oh, they are working hard. What are you doing? What are you doing? You know, what are you doing? My son, come here. Sit. Why are you fighting? Fighting is not good. Avec la deuxième année maternelle, on va accueillir nos enfants de la deuxième année maternelle et aussi vont nous présenter quelque chose qu'ils ont prévu pour nous. Les enfants de la deuxième maternelle, avancez. Avancez à la ligne, les enfants. Avancez. Ce sont les enfants de la deuxième année maternelle et aussi vont présenter quelque chose qu'ils ont prévu pour nous aujourd'hui. Ma chérie, oui bébé. Merci beaucoup, c'est le premier scénario du sketch, c'est le premier scénario. Yeah!
imana yose twikoreye umwami nyirwanda nyirigoma z'ibinyoto cyaka kunyishiriza rubaho batijya kuvunyishiriza rubanda nyagora ku ngoma hanze mu bikenye by'amarembo hari rubanda rwo mu bumbogo bufunyishe mubabwire baze murakoze nyagora ku ngoma Mwami arategetse ngo mubareke binjire. Tudahinyuka mu mirimo. Tudahinyuka mu mirimo. Ntabwo byari byoroshye kwinjira ibwami. Nakora ku ngoma. Abanyarwanda ku ngoma duturutse imihanda yose twikoreye twikwije tuzanye amaturo ngo tubone uturo w'umwami mu Rwanda nyirigoma z'ibihe byose. Murakaza neza mu rwa Gasabo imuka rwa Bizimu. Murakoze nyagura ku ngoma. Nyagura ku ngoma duciye bugufi dutitiriza ngo mutwemere dutamane namwe muri iki gitaramo cy'umuganda. Murakaza neza muri iki gitaramo cy'umuganda. Murakoze nyagura ku ngoma. Cyaraziraga gutera umwami umugongo n'ubundi murabibona uburyo basubiye inyuma hanyuma banyarwanda banyarwanda kazi murakagire inka n'abana murakagwize amashyo aragenda atanga umugisha hanyuma ubwo cyabaga ari n'ikimenyetso cyemerera abanyarwanda gutangira kuganura ku musaruro w'ibyezwe ibyabaga byeze ari ibikomoka ku matungo ndetse ari n'ibihingwa byeze uwo mwaka baratangiraga bakaganura nuko hanyuma hirya aho mu gikari gutangira gusya babyitaga kwanzika mutima w'urugo rero akaba agiye kudusera inono inono rero ikaba ari ifu inoze inoze rwose hanyuma hariya rero hari n'abandi bari gusekura gusekura uko imico yagendaga yakuranwa niko abanyarwanda twagendaga tubasha kuvumbura bumwe mu buryo bushobora kudufasha mu buzima bwacu kugira ngo tubashe kubaho nyuma y'urusyo rero hakurikiyeho isekuru mutima w'urugo nawe mukabona ari gusekura hariya mu gikari ari gusekura hanyuma rero muri kwa gusekura rero tukomeye twese umubyeyi arabyara bagahurira hamwe bose bakita umwami izina namwise kanyarwanda forodoware umwana mwise ndayiro cyamatari umuco wacu mu Rwanda ukomeye twese nuko gihangaye usize niko tuzawukomeza bagiga kuba inani bagawa n'imisambi ugasanga ari byiza Ugasanga ari byiza
Machiru mugani mabamba sumugani nuzabika mugani za sangubo kubegu mugani buziritza kumuganda wenzi. Aba sazabi watu nyuma ya kazi kabo, nyuma ya kazi kabo, wakurira hamwe bose. Kachimi gani, abandi. Kenza voulait voler quelque chose de Gasalo. Et entre dans la chambre de Gasalo et prend toute chose de Gasalo. Quand sa mère l'a vu, elle voulait la punir. Mais elle disait, maman, maman, pardonnez-moi. Je demande pardon à ma soeur Gasalo. À ce jour-là, Kenza demande pardon à sa soeur Gasalo. Après ça, Kenza et Gasalo sont des meilleurs amis. Kenza n'a pas encore commis de faute à sa soeur Gasalo parce qu'elle avait toujours la tendance à méditer sur le pardon de sa soeur. Merci. Laissons-moi là, c'est aimer les uns les autres. Applaudissez pour la petite fille. Babyeyi beza, ufatanyije kurera, namwe ndabaramukije. Barezi beza, barezi bacu, duhorana umunsi ku munsi, ndabaramukije cyane. Abana bacu iyo dukunda twabishimiye kandi turabaramukije namwe. Nta bintu byinshi ndi buvuge ku bantu babonye uko gahunda ikurikiranye. Hari ahantu mwabonye handitseho Managing Director, uwo ni njye bavugaga, nitwa Gisenga Jean, nkaba ndi umwe mu bantu bagize iki gitekerezo. Rero umunezero wacu atari ibindi bintu byinshi ni ukubona abana bacu bazamuka neza, bafite ubwenge kandi dufite icyizere cy'imitsindire myiza. Icyo ngicyo nicyo twongera kubizeza. Uyu mwaka tugiye gukora ikizamini cya Leta na SALTU. Uwo mwana igihembwe cya mbere azishyura minerivare tuzamwishyura. Abo guhemba ni benshi, ibyo twakora ni byinshi, ariko abana bose bagiye bankora ku mutima nkumva emosiyo ziranyishe, nkumva ngiye nko kurira, nkumva birandenze, ariko nafashe mu umwe uriya ababyeyi be babimenye ko igihembwe cya mbere cy'umwaka utaha tuzamwishyurira. Ahasigaye mukomeze muryoherwe, mwenjoyinge no kureba ukuntu abana bacu bari kuzamuka neza. Murakoze. Ushinzwe amasomo n'abandi baba bahari bashinze iri shuri, ndagira mwese mwakire mushimire. Ndagira ngo mbanze nshimire mbere na mbere aha duhagaze nuko tuhakesha umutekano. Mbanze nshimire kwa Perezida wa Repubulika, igihugu kikagira umutekano, kandi mushimire ku intego ebyiri nziza agira yadutoje. Iya mbere ni ubumwe bw'Abanyarwanda. Abanyarwanda tugomba kuba umwe, tukavuga rumwe, tugakora kimwe, tugahuza imbaraga, tukazihuriza hamwe. Ikindi ni uburezi kuri bose. Yashyizeho ijambo ryiza avuga ati umwana wese w'umunyarwanda agomba kwiga uburezi kuri bose. Ngarutse ku bashinze iri shuri. Iri shuri rishingwa nta narebaga nari mpari, ni umuturage wa hano, abatazi ni twageze ku miyari. Ni hano haruguru ku muhanda, hano haruguru gatoya, kandi ngiye hano muri Kirega. Umudugudu wa Kirega niho mvuka, uretse ko ntuye umudugudu wa Kigese. Ni hano imbibi. Kano rero uburezi narabukurikiye, amateka y'igihugu narayakurikiye. Iri shuri rishingwa nari mpari, nagerageje no kugenda mbafasha mu bintu bimwe, kubageza ku bayobozi, kubahuza n'abayobozi b'umurenge n'akarere kugira ngo amashuri ashobore kugira kuzamuka aho riva n'aho rigera. Byose narabikurikiranye. Ndabashimira n'uyu munsi kuba igisigaye dusaba, kandi ndindaho cyane ni ugusaba ababyeyi. Bantu nshimira ba mbere nabikoze, nasaba n'uko mugenda mukabwira abandi bazana abana babo hano.
aujourd'hui nous terminons le cycle matinée en bonnet et en joie. C'est pourquoi nous disons merci à nos parents. Station la tomate, belle tomate grajante. Pourquoi as-tu des joues rouges? Es-tu malade? As-tu du chagrin? Oh non, mais toutes les matinées, le soleil me sourit. Bruce Kayi ugeze isaha dufite abanyeshuri 380 kandi abo bose babona ibyo bagomba kubona ku gihe cyabyo. Ndashimira rero ababyeyi by'umwihariko badufasha umunsi ku munsi baduha ibitekerezo batanga inama ndetse n'ubushobozi bwabo kugira ngo Bruce Kayi igere ku rwego mubona tugezeho kandi twifuza yuko Bruce Kayi izaba ishuri ry'icyitegererezo mu murenge wa Rugarika mu ntara mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo ndetse no ku rwego rw'igihugu. Ntago byatubabaza twumvise Bruce Kayi irimo guhatana mu ruhando
mpuzamahanga wababara yaba hari hano nimba mutababara rero nifuza yuko twashimira intambwe imaze kugerwaho kandi dukomeza kongera imbaraga mu byo tutari twageraho umwaka mukuru tugezemo ni umwaka wa gatanu kugeza izi saha umwaka utaha tuzatangirana n'umwaka wa gatandatu w'amashuri abanza aho ubu dufite abakandida bagera muri 2022 umwaka utaha bazaba bicaye mu kizamini cya leta kandi nta gushidikanya twizeye yuko tuzatsinda mu buryo bushimishije nihuta rero umuyobozi w'ishuri yashimiye abantu bagiye badutera inkunga niyo mpamvu ngiye guhera ku bana bahize abandi n'abana babiri mu cyiciro cyo hasi kuva mu wa mbere kugeza mu wa gatatu n'icyiciro cyo hejuru harimo abana babiri mu cyiciro cyo hasi rero nihuse dufite umwana bita Gaba Gas Elioro watsinze neza n'amanota 98 ndasaba by'umwihariko uwo mwana ndetse n'umubyeyi we dushimira umwe mu baterankunga wavuze ati umwana uzahiga abandi impano ye nzayibagezaho ubwo rero impano ye yayimpaye nanjye ndayifite hano mu ntoki zanjye ndasaba uwo mwana n'umubyeyi we kugira ngo batambuke bafate iyo mpano yabo Gabaga Serior uyu mwana ari bwongeraze hano imbere mu bana bahize abandi muri storytelling afite inkuru ziryoshye kandi ni ishema ry'ishuri ndetse n'ababyeyi Uwizeyimana Giramata Beula niwe wa mbere uwa kabiri Impano Shimwa Masi hanyuma uwa gatatu Akamanzi Shami Keila iryo mu wa gatanu uwa mbere yitwa Ndamukunda Crispin Thank you.
ego. Hey!